Hi guys, mumeze mute aho muherereye? Twebwe sawa, tumeze neza. Uyu munsi nashatse kugira ngo mbereke ikirori cari gishushe, kimeze neza, dukorera umukobwa wacu Gentille bridal shower. Murabona ko yishimye, anezerewe, ameze neza. Wow! Mbega byiza! Guys, byari byiza, byari umunezero, byari bimeze neza. Umukobwa wacu yari yishimye, yari asa neza, yari yambaye neza, inseko nziza, yari ameze neza, yari akeye. Mu by'ukuri, umva, nta nubwo wamenya ko turi mu gihe c'imbeho, aho yari agiye gusuka champagne. Murabona ko anezerewe, ameze neza. Ikirori cyari gishushe muri make. Rero nashatse kugira ngo mbereke cyangwa se twishimane n'ibyiza Imana iba yatanze. Nta muntu ubyiha, nta muntu ubyigenera, usibye Imana yonyine gusa. Iyo umunsi wageze wabyo, birikora. Rero ikirori cyari gishushe, cyari kimeze neza, twari benshi, twari tunezerewe, twari turimo turaseka. Na Gentille yaje yishimye, mwamubonye yinjira ameze neza n'inshuti yiwe, byari bimeze neza. Guys, mumbwire muri commentaire, murabona adakeye? Murabona atameze neza? Byari bishyushye, byari bishyushye, wumve ngo byari bishyushye. Abantu batakoze bridal shower, guys, biba bimeze neza. Aho ngaho yari arimo arakata cake, aho twari dutangiye kwifotoza. Murabona abo ni inshuti zanjye, abo ngabo ni abamama beza, byari bimeze neza. Aho ngaho twari turi kuja kwifotoza, mva byari bishyushye. Aho ngaho yari agiye gupfundura champagne, tukaba tuvuga ngo ubwire bukeye utaduturitsaho mwana. Wow! Aho yari ipfundutse, umva ndakubwiye ngo twari twishimye. Aho rero twari tugiye taking food, twari tugiye kurya. Muramubona Gentille wacu, aho twari tugiye gufata ifunguro. Umva, ikirori ni ibiryo, ibiryo, agafoto, aho ngaho ikirori kiba cyabaye, ikirori kiba cyagenze neza. Ikirori ni ugusa neza, ikirori ni abantu. Aho ni cake, ako ni agakeke keza kameze neza, kari karyoshe. Aho ngaho twari dutangiye ku mafoto, twari dutangiye kwifotoza. Murabona amafoto ameze neza. Ewe, mbega abantu bakeye! Murakeye, vuga ngo murakeye, vuga ngo murakeye, murasa neza, ndabakunda. Oh, Gentille n'inshuti zawe zirakwifuriza urugo ruhire, uzabyare hungu na kobwa, ibyiza byose uzabibone. Imana izabane nawe mu rugendo rwo kuja muri Afurika. Oh, guys, murabona bano bantu bari basa neza, bari bakeye, ni abamama beza, ni abakobwa beza, mbese ibintu byari bimeze fresh, ibintu byari bishyushye, ibintu byari moto moto, fire. Rero abantu kabisa, abantu batarakora bridal shower, abantu batayikoze, bombwire. Abantu bayikoze mba mbona ari sawa kabisa, abantu batayikoze bamisinze ibintu byinshi byinshi. Rero mwana wacu, turakwifurije ibirori byiza, ubukwe bwiza, ibyishimo, umunezero mu rugo rwawe, n'ibisigaye Imana ikomeze ikurinde kandi ikugire neza. Rero guys, mwakoze, amahoro y'Imana akomeze abane namwe, Imana yo mu ijuru ikomeze kubaha umugisha. Rero turabakunda cyane, abakunzi ba Eric ndabaramukije cyane. Rero tuzongera kandi kuri video y'ubutaha. Bye bye. Gentle TV, V, V, V. Fatanya natwe gusangiza abantu ubutumwa. Fatanya natwe gusangiza abantu ubu butumwa. Fatanya natwe gusangiza abantu ubu butumwa.